Iyi si dutuyemo ituyemo abantu n'ibintu. Bamwe si abantu, bamwe si abantu, ahubwo ibyo bintu nibyo bibagira abantu. Wakwibaza uti: "Umuntu atakaza ubumuntu ate?" Aba bantu ubona ku isi barimo abakire n'abakene, ushishoje neza wasanga abakene ari bo bantu. Njye sintuye kuri ino si, nishwe n'abo nitaga inshuti zanjye, ari njyewe ubazamuye, ari njyewe ubagize abakire, ariko nyuma baje kumpemukira, baje gukira barandusha, barangambanira, baranyica kubera amadeni menshi bari bandimo. Ariko ndabagarukiye, ndabazi n'umuzimu wanjye. Garama nanjye ndayahira ubu ngubu gusa, wenda ibyo birayi rero ubundi kudakamwa, wenda ngo ntashyira ku gicuba. Garafure, uzi ibintu bimbayeho sha? Ni ukuri kw'Imana, ibi sinabikubwira naticaye pe. Icara mbikubwire. Cyo ngaho mbwira. Uzi wa muhungu wo hirya hariya kwa Kamari wapfuye? Yego, ndamuzi. Nese urenda ngo umugarure, yazutse? Umuzimu we, nako igice cy'umuzimu, umutwe wonyine, ndose umutwe wonyine uri ku giti cy'ingigira. Hisha mwana we. Have shaje, reka gutera urwenya ngo umutwe uri kwingigira. Ni muri filime se? Ntabwo nabyemera manisha, na wenda mbyiboneye ku maso. Ubu se urumva ibyo bintu byashoboka? Aha uri kumva nkubeshya rero, njye naza nkiterura nkakubeshya. Uzi ko none wari umutwe wonyine hano no ku ijisho handitseho inuza, kandi yaje avuga ngo umuntu wese umurimo ideni agiye kumuzira, ngo ba bandi bo kwa Kamari bari bamurimo ideni bose ngo agiye kubazira, ngo buri muntu wese uzi ko yamusigayemo ideni amwishyura. Mwibaza ati: "Arishyura amafaranga umuzimu ati?" Ese mu by'ukuri kuki ari njye indoto zaziyemo nyine, uwo muzimu wanereyemo mu ndoto, kandi nta n'ikintu nigeze mukorera? Mana we! Ubwo yaje avuga ngo abantu bamurimo ideni, kandi na papa yari amurimo ideni. Ubwo none we ibibazo, ubwo nyine ni we wenyine wandegero bigiye kuza binyuramo. Ubwo nyine niba wamubonye urajya ubisobanurira abantu. Kandi na papa nawe namubwiye ngo ano mafaranga azayishyure, arangije aravuga ati ngo bapanga we na Korodi ngo baze kuroga uwo mwana, birangira apfuye, ngo bamwambure kubera bari bamurimo amadeni menshi. None niwe biziye. Ibibazo noneho papa, ibaze nawe apfuye. Ubanza nawe aramugeraho rwose. Rero bino bintu rero biradukenya, ni ukuri nihadapfa umuntu ngaye. Dore bari no kumpamagara, kambitabe. Aro, uzi ibyo bambwiye? Bakubwiye ngo iki? Ngo papa arimo gusamba.